Cuk. Mana y'u Rwanda, bose aranyiruka ariko uretse nawe igitanda ndakijyana igice gice. Nshobora kuba itike ncyura iwacu. Kambe ndetse nzihorere ibi ngibi. Bose inganya. Jakiso, ko wicara imirimo wayirangije? Bose urabona afite igitanda cyo cyananiye, aho kwamfasha ukagikuramo. Subiramo twumve uko ufite. Sha bose. Ngo sha bose. Igitanda uvuze ngo iki gitanda cyananiye. Iki gitanda cyananiye. Sha bose. Sha bose, ariko wari wahembwa. Ariko n'akantu ko guhemba ntabwo ari sawa. Uku kwezi ubwo bitanu bikuvuyeho, urabyumva? Imana y'u Rwanda, mera ari mu bitaro najya nyamwohereza ahubwo ariko bamuhuza. Ngaho nyaruka hepfo hariya uzane inyama ikiro nka gitatu, noneho dutekere abashyitsi. Inyama bose. We muri kujya hehe? Ah, nanjye niyongera ko ujya ngo ngende muramaza mugashyira oda. Yabirenze Imana. Ah, ubwo tugende nabi. Mwana ni nani heza cyane ntabyo. Bodo bite byawe? Shamani ni dini. Neza bike, ngo kiri gute? Nyafurese mwana. Nta mwana mba ndikunda. Kumwe n'ibyana, Ibyana se kaba ari ibintu ntabwo uri kubibona. Ese ko nta n'agapasi ujya umereza mwana. Pasi se nyiguze? Imana ikamereza. Ako mwana ibyo bintu byawe mwana ubuzana ko kaba atari sawa. Ukoze kubera icyo ushaka kuyiguhera none aha ngaha hano. None se mwana mugiye he? Tujya gufata hano hepfo nyine turi. Ubundi namwe mugiye kwa Pastor Gakoni karonerekezaga ngo tujyanirane. Niho tugiye mwana, ubu niho tugiye twese. Ahubwo nawe uriho ugiye. Nanjye niho ngiye mwana, ngiye gukanda ubunyano. Ugende nanjye noneho ariko wankaraga idemu rimwe nanjye nkagenda. Aba bose ni abaje. Nese mwana umfashije akayi. Tugenda n'indi tumara kwicara ndakakwereka nyine. None koko bawe ndabawe. Nyine wowe uretse gato. Ariko se ariko mwana nanjye mwirebera ko ndibonera akayi. None se iki kiri gusabuka? Ubwo urakubona cyawe. Kiri gusabuka ariko ntabwo mwihorere. Ntabwo ibyo bintu bata si wankunze. Bivuge se. Uri kubona icyana noneho ni wane. Uri kubona yamukunze. Mwana ko yaragushe. None komanga iki mwabusambaza? Akusugura Ubwo utubonyemo amasambaza kano kanya. Wabuze masha. Hari noneho uri kujya twakure Pasteur Gakoni Uratuzi se ahubwo wewe? Uratuzi. Ntabwo kino kiboye cy'igishumba mani. Iki cyana rero kimaze mbabwire uyu mwana. Rero sheri. Umva. Rero sheri. Uyu mwana ni umusazi. Ubundi mwebwe mushobora kuba. Twebwe tuje kureba Pasteur Gakoni yari yadutumiye. Akundi iki kirikinisha Pasteur Gakoni hano ni igiki? Rwose iki ngiki uri ikigo. Ubundi se ubundi wowe. Ako reka nkubaze. Ariko aracyari kuvuga. Reka nkubaze mwana. Waje gukora kimba na waje gukoresha. Wewe baragusigira urugo warangiza ukigira urugo rwawe se cyangwa hari tumwakure. Ndabasha gukora ako. Urusaku numva n'ubu. Ikipe.